kwangiza umuntu nkakure warangiza ukamureka Madana no kumureba nyine yararembye nuko nyine umuhondo. Use arabasha kwicara nibwo. Ntabwo abasha kwicara, ntabwo abasha kwicara n'umwe. Mama de urabasha kwega maze? Aha, ntabwo abashobora kugwa nyine uramwega maze. Yewe ni ibibazo ko ni ibibazo wa muntu. Nishi imbaraga zibaho zose, zose. Mana we. Imbaraga zibaho zose zose mana we tananiwe gusa mana we nakunyise imbaraga kose ya surumbo meze Kandi ko nanagusabye kumfasha ngo tumukurikirane tumukikirize ubuyobozi ukabyanga ubundi ku cyo bakora n'umwaka amagambo n'atamagambo ariko yareka nabi kandi nzi ngende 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 Niba gufate ngo bakwice cyangwa bakugirire nabi mu bundi buryo ubwo bundi aho bantu nibande kandi byo ngiye kwa rabagara abantu bakarushije imbaraga se none se ugushatse kuvuga iki nimese kuki batakwishe warushije imbaraga wakoresheje ntuze za ufite ni imagine n'umuntu utaragira aha n'umva umuntu apfunguze utaragira aha ngo reka nkubwire diyamu Jewe nkomeje kukureba nkakwitondera nkakwitonda kandi nkamutekereza. Jewe mbona ugiye kugarura bwa buraya bwawe. Ngombeke ugiye kugarura bwa buraya bwawe genda ribona. Aba ni abasore muba mwavuganye. Ahubwo wowe ugashaka kumva amadageza aho ngaho. Oya ntuzashaka kumva amasore. Sinzashaka kumva madamu nyine. Nene si umukobwa nanjye ntuzabona umukobwa. Ariko ningenge ubundi ningenge iki izo mpungire ya bigirango nange zimanda kose warangiza kose mapa gikorera nzabuye na nande nta gushinzwe kumenya ubuzima yewe ningirango bise neza nange rero wikomeza kunjomba abagabo ngo nuraya barujya ko mbanza so nzimenya nzimenya ni ubundi sose ko nanza nize cyangwa nimbe nize ubundi sose ko nize Ntambuye uko ari wowe ugomba kuba. Wowe ihangane byakubayeho. Ubwo bufasha bwo kumbwira ngo abo bantu bashaje. Ihorere. Sinabamenye. Nzi neza ni biyamba mu gihe ntaka gwambiye. Hagarukeho wumva. Wakambye kandi mumva nanjye shije ngiye kugira. Ngo rwose ngumva ngo mabuja ngufashije ngo bari abantu ngo sinabayoberwa ngo rwose ngo tukabashaka. Ubundi dia umwe. Umenye umuntu wa wabateye. Umenye umuntu ntabwo wabateye ngo none. Umva nkubwire. Iminsi y'igisambira baze nagira ngo wumvise. Iminsi y'igisambira baze. Nzi neza kuriya muntu. Niyo atagwa kuri jyewe.
urumva kuko je byararangiye ntabwo azambaho muriziranye imana yarantujije ijo rizabukunda ariko kabikaga nta majwi yanga ubi kibazo nguye nacyo giye kugikuririza kandi ngiye ko navuye hano saa 12 ngiye kugura mayini urarangije kujoro rya nta kindi wari pole bya rwose nguhaye pole I'm going to go to the house. Umwana wanje ntana uza mwisi. Umuhe kumuhe kase mu byo wamukosheye. Umwana wanje. Umwana wanje. No kumuzana naje mu byo wamukosheye. Reka nze duhangane. Ndagira ngo mvanze mbuze cyo nkorope. Urose kubona mbajyane yarebye amuntu ariyo mpamvu turi ngo ushaka umuntu ugurishira sambo. Urambwiye ngo kugira ngo mbajyane igihe ufite igihe gito yako kutambeye. Umuntu ntekereza uko twonsa ibere rimwe natekereza amadiyane ukuntu yambeze ibyo yambaye byose numva ncitse mu kabiri. None iyo ntekereje ibihumbi 300 ariga ni make ya bete. Ese Paul nta n'ahantu wabona wagwatiriza inzu mu cyaro iriya sambo mu cyaro bakakuguriza. Reka buriya bete reka nkubwize ukuri. Kugwatiriza umurima kuvuga ngo wagira gute ntabwo wabuze ugura ngo ubure uwo n'ugwatiye. Ariko hari ikintu ntekereje reka nsubire mu kazi ngiye gusura umwana nongere muri sakenda yandi 50 ndaza kubwira umugore mubwire ko ibibazo bitoroshye ngiye mwohereza ibihumbi yeranga rye hanyuma ashaka ibihumbi 50 umujyane tumujyane kwa muganga turebe niba abaganga bamuha imiti imworohereza menye niba koko niba umuntu yamushakira indi mpyiko menye ngo bimeze gutya menye mbese ikibazo kimeze gite umuntu kigihagaze gute kuko kugumya kuriya uko iminsi ishira ararimba ku minsi ishira niko bigenda birushaho gukomera gusa ahubwo se koko Diane ikibazo se Diane we yakwemera no kumuha iyo mpyiko erega barashwanye Paul ntabwo wambwira ngo Diane ntiyemewe kuza hariya mbwire ngo Diane ngo yamuhukiwe barashwanye sinzira hose niba yanayimwe njyewe ngiye kuzajya kwa muganga mbaze na muganga niba impyiko y'abagabo yakorana n'iyo nzimya muri yanjye kuko ntabwo nakora ngo ngiye ndagenda mu majyana nambutse agiye ni nkaho nanjye n'abangiye gusa n'abansigaranye tenge bumva byanshanze noneho hagize n'aho umwana we yasinziriye namujyanye mu cyumba manyanga mu mukuru imbere basi mbere uriya mwana yuko nawe yamenya kugenda cyakwicara mbere guriya mwana akora aryamye nawe nka imbere ya nyina none se guriya mukuru nta nubwo ageza no kuvuga aza asaheruka arya ariko nangiye nta mperuka umuryango wacu niba uvumiye niba uruzi nange njyewe nange bimaze kuwusanga umuryango wanyu ufite ikihe kibazo sinzi ikibazo gihari umuntu wese agira intambara undi akagira izindi undi akagira izindi gusa rero ugerageza umuha imbuto arye mbese ugerageza umuhamwe nange ngiye kugerageza niba ntajya ndara mu muhanda niba ntajya nkora gute ariko ngerageze niba nashaka ibihumbi 50 tugire ibihumbi 100 cyangwa yenda nzajya kuyabona mugize nk'ibihumbi yenda mumaze gukoresha nka 20 nshaka ibindi 70 njye kwa muganga menye ngo barambwiye ngo impyiko irakenewe cyangwa se hari imiti imworohereza cyangwa se ikintu kigomba gukorwa gutya kuko kuguma kuriya na mubyo ntabwo ntacyo ndabikora nk'uko ubimbwiye ne nawe ugerageze urebe ukuntu ikintu wakora sibyo uriya murya mute by'uko nabonye hari abitoye ngo wajye ureka ibintu nk'ibyo nyine nanjye urabona navuye ku mugabo naje kuba murwaje ubu ngubu meze nabi umugabo nanjye nta kintu ari kuma muri iyi minsi ubu nyine utwo umugabo wa Daniel yari yaduhaye mbona ko ari umugabo nubwo batakiri kumwe nitwe twari turi gukoresha naho ubundi nyine tudahari nyine mama Dani najyaga kuzana ibiryo mu rugo nsumba yaryiye ibitekerezo nk'ubwo ubuzima mama Dani yari abayeho mu cyaro ahinga akarya akagenda gute nicyo kibazo nyine umusazi w'umugabo akaba amuzanye i Kigali koko
nibibazo nibibazo arangiye abonye narengerera mutaho ngaho nuko abantu niko bamera po abantu barahinduka ariko niko niko bimera ikabize imana yaba yamfashaga mu madiana agakira agakira mu madiana nambana nawe nazogira gutuma ariko po hari ikintu utazi imana ikora byose kandi ishobora byose ndizera ko mu madiana azakira kuburyo uzanamuyobera ariko ubundi wowe biti akazi naguhaye ntabwo ugashoboye niye mpamvu mbwira ngo yagucitse agucitse n'ubujare ko mpira ya mukoka nimba ko ziri mugi nimba ko ziri iki cyarane umukoka n'umuko ase kumufata umukoka eh nange ni kumwica n'umufata n'umushira hasi n'icaga hasi ubiye hazi kucika nange cyacu uvuze ko akazi utagashoboye se wavuze ko akazi utagashoboye ahubwo gyewe reka mugi amafaranga narayaguhaye nani isaha wiyemeza umbwira ngo urashoboye je wiwe nza kubimenya yuko ugomba kunyikira umuganda mba naragahaye abandi ubwo se ushoboye iki nanja kumushirika mubwire ubwiza uriya mukobwa yacitse ariko mukocika yagucitse se umuntu ngo ufite imbaraga zingana gutyo agucika ni ngiye kintu tugomba gukora no kuri ya mukobwa je aho bigere niba koze umugire niba koze umuti je simbiza aho ngaho bigere uranyongera amafaranga amafaranga yiki uranyongera amafaranga ndakuramo batakubona uragira ngo nteze ibibazo nzo ndinde ikuramo nimba ari gishaka maze jana ni byacu jana ni cyangwa ko jana ntabwo mba mbyumva rwose umva reka mbuge umuti yakazi hano ugoye wakora umuti umbwira gute kushobora kuba wabushije uramo niho umugore nawe uri umugabo ushoboye iki zo ntabwo jana kuriya mukobwa nawe ukaba ari wowe nawe yakucira namufashe ndamufata umukobwa nongeye no kumushyira hasi umukobwa mushyira hasi umukobwa sinzi ukuntu yakucira ariko none ubu ngubu aho bigere aho bigere ni uko wowe ugomba kugira gute ugomba kumwongera amafaranga amafaranga nimba nge nkagufatira uwo mukobwa nkamukuzana nkamubishyikira none se ujya wujya wundi genda umva umbere ishyano umbwira ngo nkongera andi mafaranga ubyibagire aya ni mafaranga ashobora kuguha igikorwa naguhaye utaragikoze urumva mujye muri ibyo mwakoreye igihe udashoboye umurimo wahawe ubwo nyine akazi nakushaka wakareka ngewe rero niba wumva yuko udashobora kunyongera andi mafaranga ngo mugushyikirize fata n'ikoti byawe mushyikiriza se umuntu umva fata n'ikoti byawe urugana ibikoti byanjye si ibikoti by'ikirenge uko hereza akiye cyangwa umva garuka vubiye garuka reka nkubwire twumvikane uri kumva ndabyumva uri nteza abantu urumva ariko se ibaye inshuro ya kangahe nawe ari wowe ibaye inshuro ya gatatu agucika ngiye ukuntu uri mwiza reka nkubwire ndabona udashoboye ndabona udashoboye nimba wumva ko ntashoboye uzashaka abashoboye kubera ko ngewe ntacyo mba ntakoze kandi ibyo mba nakoze n'undi wari wese nta n'uwo abishoboye maze kubona ko ibyawe ntakigenda wowe uri kumva gahunda niba wumva gahunda uyirimo neza ntibikomeza kunyicira akazi urumva ndakumva amafaranga unyatse ushobora kubitekerezaho urumva genda umva bitari kuzanira iya warunda njye ndi mu tipu z'akazi utari wowe ariko mabuja ubu rero ugasanga aya mazi nazanye hano nayazanye kubera yuko ntarindi ku kazi kawe ntabwo rindi ukazi rero ukuntu umeze umva wibishe ntabwo rindi ukazi kawe twavuga wowe tuvugane neza mwakuyikore neza kuko twayivugana amafaranga jyewe nimugoroba uze kuza tubyigeho urumva ariko utongera kumbwira ngo yakitse cyangwa ngo ingo zacika amafaranga numara kuyampa ntabwo nongera kuyikubwira nzamufasha mu gushyikirize neza gutya mukubisha none ubwo niba ubyumva uri kumva gusa jya wumva barije gahunda zanjye zitunganye nk'uko mba nzigusabye kandi uba ikindi niba wabashije gufata amafaranga ukayakira ujye umenya ko amafaranga umuntu ayakira amuvunye urumva ngewe amafaranga si nyatoraguro ujye ubyumva ngewe unkorera akazi nk'uko mpagusabye fata akira n'amasike urumva ubwo gahunda ni nimugoroba